kula vuze ngo hari aba pastor benshi aruta yego kumana yati Claude ni Claude isi ntabwo ikwiye kumugiraho ikibazo ndamushimira ko yatweretse uwari we pastor Claude sinjyarya pastor Claude ntiyiyoberanye pastor Claude ikintu cyose atekereje kingana n'icyo avuze ngo madina amwe namwe abari abakristo babaye abakiriya mu buryo butazigwe cyangwa ni mu buryo buzigwe bo butaziguye niko nanditse kuki uko abantu bakomeza kuza mu nsengero umuvuduko w'ibyaha utagabanuka ibyo ngibyo ndi kubivuga nkanjye ntagaho na Paulo ni personal analytic ubu ngubu abakristo dufite muri Afrika ni benshi cyane kuruta ni Burayi no muri Amerika n'ahandi hose Afrika kigwiza abakristo ku bwinshi buri munsi kubera iki tutabona umusaruro w'ubwo butumwa bwiza buvugwa ngo tubone n'igipimo cy'ibyaha kigabanutse ku rwego rushimishije bivuga ngo uyu musaruro w'uko amadini ya gikristo yiyongera mu Rwanda uburyo kiyiyongera bari bakwiye kuba bameze nk'abari kubwira ribu ngo muracyakora iki kazi kanyu turi kugakora muracyakora abanyabyaha twaba bafatiye abantu bose bahindutse aba Kristo kandi umukristo ntakora icyaha ntakosa ntajya muri ribu buri kanya bari bakwiye kuba babwira ribu ngo murabura iki ngo mufunge ama ofisi yanyu ko abantu bose bari gukizwa none ahubwo uko birunda mu nsengero bavuga ko bakizwa niko ribi iri gufungura ama ofisi hirya no hino nubona umuntu ahawe mikorofone agiye kuvuga iby'ubwami bw'Imana ukumva ahereye kuri discipline kuki kuri discipline uzamenye ko ari intumwa ya Satani yego nubona ahagurutse kwigisha bamuha umwanya kuvuga Yesu ukumva ahereye kuri discipline none kubera ko ushaka guhindura abakristo ingaruzwa muheto niko babyita hariya kiriya kintu nanditse ni ikintu kiremereye ntangiye no kukinjiramo yego ngo abari abakristo mu nsengero zimwe na zimwe ubu bahindutse abakiriya mu buryo butaziguye kuba ndi umuhanuzi si igikoresho gikandamiza pasiteri wanjye ngo nuko adafite impano yo guhanura ubwo turi ingingo za kristo dukwiye kuba twuzuzanya pasiteri araza yigisha uko umuntu yakuzura umwuka wera nimara kuzuza umwuka wera arampa impano yo guhanura nawe aguha iyo kwigisha ntabwo ari igihe cyiza cyo guterana amagambo no kurwanyana ugasanga umuntu n'umanuzi ukomeye ntabwo akorwaho mu itorero yigize kibamba arashaka gusumba n'umushumba arashaka gusumba potre we impossible ntibishoboka ntabwo umuhanuzi ashobora gusumba pasiteri mu mavuta umuntu agagara imbere y'iteraniro aribeshya n'umushumba biza arishuwe ariko avuga ati ndahera he muhagarika ari we wujuje iki gisenge cy'urusengero ndahera he muhagarika ku mirimo y'itorero ari we waguze ibyuma bya korale what is this ukuntu abakristo bamwe bahinduriwe izina abo ngubu bitwa abakiriya umukristo abaye boro evide ejo evode umukristo ubu ni boro rwose hari n'ababaguraga bati ku cyumweru nuza n'abakristo batanu gitanu cyawe uzajya utaha cyane rwose ndagukubita ibihumbi 300 mu mukomve kakajya asengera ugatangira akabona atangiye gushyiraho abakomisiyoneri b'abahanuzi akabwira ati itorero ririmo Imana ntiri gushakamo nta rusengero urabona umushumba yinjira ku gatute bakamuha icyubahiro wowe wicaye mu ntebe akaba ari wowe ugira ubwoba Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese abadukurikiye ni byagaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu ndabashimiye aho mwamuherereye ushobora kuba udukurikiye hano mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda nk'i Burundi tubafite abakunzi benshi cyane tubafite inshuti nyinshi cyane yewe no muri za diaspora zitandukanye yaba hano ku mugabane w'Afurika Iburayi Amerika Canada Australia mwese reka tubifurize kugubwa neza kandi amahoro nyagasani abane nawe kuri kamera ndi kumwe na Bikemu wa Yesu kwa Yesu Hey, Bikem. Meze neza.
cyameze neza kabisa ariko ubundi kutarangurira imana pe kutarangurira kantu eh nige wakwisa bikemo wa Yesu eh kabi kandi ryo zina mugani eh ako kantu ka Yesu ni wagashyizeho wagashyizeho erega wabonaga ndo wenyine wabonye ndo kwizerwa ngabira umurimo none kutarakiramo nduza izina ryanje kutarari oya ngiye kugutumira kuri cano yanjye bikemo wa Yesu uzutaramira abantu muri rya jwi ryawe ryiza hari umuntu kare mwari mwicaranye nkaje numva ari kugusereriza ariko ivode kwagira umumagaro wo kuririmba kuki batawukoresha oya sana uririmba bumve ibyuma byanjye nimbigaruza nzaririmba ibyuma byanjye barabyibye ariko ntegereje kubigaruza ubundi nkatangira orchestre kongereka se nibyo byago wagize ntitwabimenye ibyuma byawe barabijyanye harabijyanye sha sorry kabisa bishobora gutirirwa vuba bika handi so meze mute tumeze neza kandi nizere ko no kwisezerano TV umeze neza ndetse n'abadukurikiye bose kuyoboka mana TV no kurinda amahoro nta nkuru mbiturumva imana ishimwe turashima imana ko twavukiye ku ngoma y'umwami Yesu nyirimbabase amina ngiyo tuvuga ku ngoma ya satani ntabwo tuba tukiboko neza neza ari gitero cy'indirimbo cyo ndirimbo kijya ki kimpa message cyane ngo none ubu ngubu ngo baba badutapfunira itabi ngo amajosi n'amaboko ngo byuzuye impigi ariko umwami Yesu Kristo yabidukuyeho ngo ubu turishimye nanjye ndishimye ndanezerewe sinishimye kuko ndi mwisi nezerewe ndi mwisi y'ibibazo itsindagira cyangwa itsikamira abandi nkuko nanjye ibikora kuko iyi si niho hantu tubasha gusangira imibabaro kandi rimwe na rimwe tukayikonsoma ku gipimo kingana n'ikirutana uyu munsi ari ufite ikibazo gitandukanye n'icyo ufite hari n'ufite ikibazo gitandukanye n'icyo mfite ariko turashima umwami Yesu Kristo ko ari umwami w'amahoro yaraje nyine arayaduha ku ryo duhuye n'ibibazo duhita turirimba ngo ubw'umwami Yesu ankunda ndamahoro urukundo rw'Imana ruratugose niyo mpamvu uyu munsi tuvuga twishimye kandi turi mu isi y'ibibabaza nuko twamenye ko Kristo ari igisubizo cy'ikibazo cyose twahora nacyo kandi ari umwami tukamwizera nk'umukiza w'ubuzima n'ubugingo bwacu niyo mpamvu tudaterwa isoni no kumuhamya kandi nawe ntaterwa isoni no kwitwa data wa twese kumbwirije tangira ahantu haremereye tangira ahantu hakomeye kumbwirije karabaye ni ikiganiro cyanjye ushaka kuza kugihindura kumbwirije ushaka kuza kugihindura ikibwirizwa aha ya korota baho ubuzima bwuzuye nibyo narindi kuvuga nje ariko ari ibintu nshima kuri pastor Claude n'ukuri buriya Claude ndamukunda cyane karuta abapasiteri benshi nzi bagaragaza ko batameze nkawe kandi bakorera intama z'Imana ibibi kumurusha sure nimvuga ibintu nk'ibyo ujye ushyira akantu kakabazo n'agatangaro kuko haba hari mwana rize ikomeye cyane buriya abantu bateye nka Claude bose ndabakunda kabisa abantu babaho mu buzima bwuzuye berekana abo bari bo bukuri kuko ibintu pasiteri ibintu pasiteri Claude akora ntabwo arivuga butumwa nuba ngo uretse ntabwo arivuga butumwa ariko nabwo ntibigize ibyaha byo kumubambisha nuba ngo araba pastor benshi arudu yego komana yanjye yibereho mu buzima bwuzuye amaranga mutima ye n'icyo atekereje acye expressing uko kiri mu gihe dufite abandi b'indyarya bagaragaza ko ari abera banamucira urubanza banamutuka ariko bakora ibibi byinshi byangiza umuntu w'imbere ndetse n'uw'inyuma kurusha ko pastor Claude we yeretse si uwari we wanyawe ntabwo yihisha ndamukunda ntabwo yihisha Claude yabwiye abantu ngo nguyunge kuri YouTube umuntu wese uje gusacinga pastor Claude abaza umuntu aje kureba arinde rero ndamushima ngiye simukritika ibindi abasigaye gushyiramo conscience n'ubwenge bwa muntu amenye ngo ndavuga iki ndakora iki ndi kubwira abande abazabyumva bazabyumva ute izo ni ingamba z'igiti zo ku muntu ku giti cye akora ibintu uvuza biri filosofi kuko kuravuze ngo hari abapasteri benshi aruta yego kumana yanjye Claude isi ntabwo ikwiye kumugiraho ikibazo ndamushimira ko yatweretse uwari we nawara ibi biganiro byanjye ari kumva ibyo ndi gushaka kuvuga sindyarya Pastor Claude sindyarya Pastor Claude ntiyiyoberanya Pastor Claude ikintu cyose atekereje kingana n'icyo avuze bene uwo muntu niyo yaba ari mu murongo mubi biroroshye kumugarura kuko
kumugarura ushingiye ku mirongo migari y'ibyo atangaza n'ibyo yamaze gushyira hanze kuruta abashobora kwibiranya bakabindyarya bagakora amarorerwa n'amahano ku mukumbi kuruta pasiteri kuruta udafite icyo atwaye abantu ibiganiro kuruta akora nawe n'umugabo wo kubihamya ntabwo ari ivuga butumwa ni ibiganiro rusange nyine araganira araganira nta wabene wari wamubona mu kiganiro aje yitwaje bibiliya avuga ngo ngiye gusoma ijambo ry'Imana turiganireho yes nukuba ngo rero si ngombwa ko birirwa bamushakiraho cyane ivuga butumwa bamushakiraho ibiganiro yego ko mana yanjye kandi nawe twiciranye hano twakorana icyo kigaro nka bimubwira rwose umurongo yubatse yeretse abantu bari we ukuri ntiyatubera indyarya uwo ni pasteur Claude nyine nuko ari umushumba rero icyo nkiritika hari abantu babikurusha Claude mwita mubi batanabigaragaza bataza hano ubwo ni babandi bavuga ngo batazambitse bataza hano kuri YouTube please ngo biyambitse uruhu rw'intama Claude ntabwo mukiritika erega hari ikintu navuze ubwashize sinzi ikigani na twari turi gushyigikira Pastor Mutesi yagize anniversaire mu minsi yashize ngira abantu hari abantu birwa batanga amakoment ku ma social media ngo Pastor Mutesi ngo nta butumwa bwiza ngo yigishe ngo bwa Yesu Kristo ngo avuga abantu ngo arivuga ngo yigishe ibikomere bro nta muntu bara inkuru y'urugendo atagenze nta nuvuga iby'umuhanda ataciyemo niba mu buzima bwa Pasteur Mutesi hari urugendo yagendanye n'Imana rw'ibikomere akomorwaga agakira cyangwa akabataranakira bikubiyemo message ya personal experience itari ya Yesu bikubiyemo message y'impamvu y'ubuhamya bwe ku giti cye yakomoresha abantu cyangwa yakoresha ngo abari guhura nk'ibyo yahuye nabyo cyangwa azahura nabyo babashe kumenya uko bazitwara mu rugo rugendo ibyo binterera akabitangaza atari kubitangaza ku bw'umwami wacu Yesu Kristo ahubwo ari kubitangaza ku bwa experience personnelle ye akabwira abantu ati nuhura n'umugabo bikawe bimeze gutya uzitware gutya nje sinagize amahirwe yo kubigerageza ngo binkundire iyo mbimenya ibintu biba byarambayeho ariko nk'uburi yakirikare izo ni inama nk'uko Pawulo yazigiraga itorero yego akabwira abantu ati buriya rero icyiza nabahitiramo niba mubona kurya inyama kwanyu bigusha benshi nabagira inama yo kutagira uti yo kutarya inyama niba mubona bigusha abantu yaragize akabwira ati ariko ibyo mbibabwiye nka Pawulo ntabwo ari kubwo umwami wacu Yesu Kristo hari ibintu rero abantu bakora kuri social media tukabyitiranya ntibigize ivuga butumwa ariko bigize realite de la monde bigize ukuri ku isi bigize inama biryanye n'ibitekerezo bya kugisha abantu none Pastor Claude nyambona comment ze ku biganiro bye abantu benshi bamutuka uzi ikintu batukira Pastor Claude nyiguhishurira nawe niba atarakiza kimenya yake ntabwo ibintu Claude atangaza ku mateleviziyo ari we wenyine ubitangaza ahubwo bafite ikibazo cy'ukuntu bitangazwa na pastor umuntu afite ya titre n'ukuri nani cyo gusa abantu bavuga ibintu birenze bya pastor Claude ntiwababara ariko batabona comment imbi ahubwo bakiritika titre yambaye gusa bitangarizamo nabo bundi bitekerezo bya Claude ni ibitekerezo nyine nk'iby'abandi bose nese ntihari igihe urebe ikiganiro cye unaniwe ukaruhuka wumva hari ibyo ushaka kukabyunguka ni Claude njya mushimira ko atari indyarya ko atiyoberanya yeretse isi uruhande rwe rw'ukuri kandi abayeho mu buzima bwuzuye ntabwo ashaka kwiyoberanya rero sinshobora kwemera ikiganiro cyanjye ndi gukora kirangira izina rya Yesu Kristo ritavuzwemo ritamamaye kuko niyo ntego yego niyo nyungu yacu y'ukuri naho nk'ubu ibitekerezo amaze gutambutsa mu kanya nyine gashize ntabwo bigize ivuga butumwa
ariko ntibigize icyaha twaganiraga abantu nabyo bajye babimenya rwose ariko abanyarwanda baraganira singaniriye nabi kandi nganiriye ibiri kuganirwa yego mu kanyu wabona baza muri comment bikemo kusiga bivuga abantu kandi abo badukikije turarana nabo tugendana nabo twirirwa nabo ntabwo rero bari icyaha kuvuga ku bitekerezo runaka bitari bya bibiliya abantu bajye babimenya rwose ni ukuganira bavuga bajye batandukanya ikintu mugiye gukora ni ikiganiro cyangwa nivuga butumwa ahubwo vo tugiye kuganira cyangwa tugiye kuvuga Imana tugiye kuganira ariko byose nyine turavugamo n'Imana kuri stati wavuze ngo mu madini amwe namwe abari abakristo bitwa abakiriya mu buryo butaziguye rata mubona biterwa n'iki ntekereza ko ntabwo ujya upfa kwandika ibintu gutya gusa ntekereza ko ubyandika kuko wabitekerejeho siko ibyo bintu nyibukije ko ari njye wabyanditse ngo madini amwe namwe abari abakristo babaye abakiriya mu buryo butaziguye cyangwa ni mu buryo buziguye bo butaziguye niko nanditse niko wanditse ndi bize mu kiganiro tuze kuvugana evode tuganira ndashaka tuganira aha hantu tuganira kabisa yego wabajije abandi ariko nange reka nkubaze avi yawe kuri iki kintu wanditse cyangwa se ujya kubyandika wari wabitewe n'iki wabikuye kujya bo mu madini amwe namwe abari abakristo ubu bitwa abakiriya mu buryo butaziguye yes it is my court ninjye wabyanditse koko kandi ngiye kukubwira impamvu zanteye kubyandika yego ubwo ushatse ko ibintu nanditse mbihina biba developoma kugira ngo bigirire itorero umumaro cyangwa abadukurikiye somera muri Yohana John yego Yohana bice 14 umurongo wa gatandatu Yohana bice 14 gatandatu haranditse ngo Yesu aramubwira ati ni ingenzira no kuri n'ubugingo nta ujya kwa data nta mujyanye yego yakiraho amen mwakira ijambo ry'Imana dushimiye Imana ijambo ry'Imana muri Yohana 14:6 riratubwiye ngo ni ingenzira y'ukuri n'ubugingo ndetse n'ubugingo ntawe ujya kwa data amujyana bivuga ngo kujya mu ijuru udaciye kuri Kristo waba ujya ahandi hantu hatari mu ijuru biblico maparela niba twumvise neza icyo cyanditswe abo dari ibintu maze iminsi mbona bikantera ubwoba ndetse n'agahinda ko amadini avuga ibya Kristo ari menshi ndetse cyane ko yiyongera buri kanya ko ababatizwa bakomeje kuba benshi ishyaka n'umuhate w'ibiterane no kubaka insengero bikaba bigwiriye biri guturuka ku kingwa ntihaboneka umusaruro w'ubwinshi bw'abakristo kuki uko abantu bakomeza kuza mu nsengero umuvuduko w'ibyaha utagabanuka ibyo ngibyo ndi kubivuga nkanjye ntagawe na Paulo ni personal analytic ubu ngubu abakristo dufite muri Afurika ni benshi cyane yego kuruta n'i Burayi no muri Amerika n'ahandi hose Burayi ho ntavuga insengero barazifunze kuko aho hose turi kuvuga i Burayi no muri Amerika insengero zirafunze kibaza Afurika kigwiza abakristo ku bwinshi buri munsi kubera iki tutabona umusaruro w'ubwo butumwa bwiza buvugwa ngo tubone n'igipimo cy'ibyaha kigabanutse ku rwego rushimishije kuko umuntu wemeye guhindukira akaba umukristo
isikwiye koroherwamo ninga inzego za politike zikagira kazi gake kubera ko twungutse abantu benshi baretse inzira y'icyaha buri impamvu inzego za politike zigira utuzi twinshi harimo nuko ikiremwa muntu cyananiranye yego harimo n'ibyaha buriya ribu yabayeho kubera abantu n'abanyabyaha bivuga ngo uyu musaruro w'uko amadini ya Gikristo yiyongera mu Rwanda uburyo cyiyongera bari bakwiye kuba bameze nk'abari kubwira ribu ngo muracyakora iki sinzi muri kunyumva none ribu nibwo afite akazi kanyu turi kugakora muracyakora abanyabyaha twaba bafatiye abantu bose bahindutse aba Kristo kandi umukristo ntakora icyaha ntakosa ntajya muri ribu buri kanya bari bakwiye kuba babwira ribu ngo muraburi iki ngo mufunge ama ofisi yanyu ko abantu bose bari gukizwa none ahubwo uko birunda mu nsengero bavuga ko bakizwa niko ribu iri gufungura ama ofisi y'icyo no hino yakaze kuko sitasiyo za ribu ziyongera niko sitasiyo za ribu ziyongera so ibi ndi kubivuga ndi hano mu Rwanda ibyo muri Congo simbizi ibyo mu Burundi simbizi ibyo muri Tanzania simbizi ibyo muri Kenya simbizi ibyo muri East Africa simbizi ndi kuvuga iby'iwacu hakaba harimo noneho ubushakashatsi bumeze gutya ariko bibiri yishobora kuza kudufasha mu tukabona igisubizo cy'iki kibazo inkomoko yo kudahuza kw'amadini vahe kandi bavuga ko bajya mu ijuru rimwe nta uri kujya mu rya kamonyi kosa va ko bajya muri wenda undi ngaba afite irindi ajyamo niba twatura tukavuga ko twese turi kujya mu ijuru intego zacu n'imyitwarire ntibyaga kwiye gusa Yesu ni umuhanga yaravuze ngo ninge nzira y'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data atari njye ugize ute umujyanye niba Yesu yaratanze umuroho na dogitirine dukwiye kuba dukoreraho byatewe n'iki ngo abantu bigabanyemo amashami n'amabranche atandukanye mu by'uko kwemera n'ubwo bwami dore cyabiteye cya mbere amadini menshi yitiranyije agakiza na discipline agakiza na discipline yego they are two different things niba njya mwivuga butumwa nambaye ipantaro kuba ndi mu rugendo rumwe nambaye ipantaro n'undi muvuga butumwa wambaye ikabutura ntabwo ari identite yo kwemeza kumwe muri twe atari umuvuga butumwa kuba ndatwara ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ukubutwara oh my god kuba ntajyana ubutumwa bwa Yesu Kristo uko ujyana ni ukugenda wisize ni ukugenda usa ni ukugenda wambaye si ikimenyetso gikomeye cyerekana ko umwe muri twe adafite ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo buri gihugu n'umuco wacyo buri bwoko n'imyitwarire yabwo none esheki yabayeho ikomeye abantu benshi bahamagawe kubwiriza ubutumwa bwiza mu bihe bitambutse ndetse n'ibiriho ubu ni bamwe na bamwe si bose nubona umuntu ahawe mikorofone agiye kuvuga iby'ubwami bw'Imana ukumva ahereye kuri discipline kuki
Rediscipline. Uzamenye ko ari ntumwe ya Satani. Eh, yego. Nubona ahagurutse kwigisha. Bamaho umwanya kuvuga Yesu. Ukumva hereye kuri discipline. Uzamenye ko aje kwamamaza. Aje kwamamaza uko yitwara. Ntabwo aje kwamamaza uko yemera. Bantu bari kubyumva ra? Nubona umuntu hawe umwanya wo kuvuga. Ukumva ratangiye ariko tangiye kunyuza amaso no n'intoki mu bakristo. Ngo wowe dingo wowe usurcyo. What? Tiwageze hano ute? Kandi bari mu rusengero. Tangiye gutunga abantu rutoki abwira abajya ko natari kuri amuntu. Kuri amugore wambaye ipantaro yinjiye mu rusengero gutema umureba. What is this? Uri amugore w'amaherena. Bitebye ahingutse hano ute badiyakoni yabaciye mu maso ute. Atanye wangu twebwe ngo iwacu tubigenza utya. Sibyo iwabo. Twambara utya. Dusokoza utya. Tuvuga utya. Abadasokoza nkatwe. Uzi ko hari abantu bashobora kuzahura n'abandi mu ijuru bakikanga ati se nawe waje buryo wahageze ute ariko n'ubundi buryo ngo mu ijuru tuzatungurwa hari ibintu nka bitatu cyangwa bibiri bizatungura abantu mu ijuru icyambere ari igihe uzatungurwa n'uko uhisanze ndigezemo n'ujyuvuga ati ndi hano hantu ndigezemo ndonga icyo ni cyo cya mbere ndi hano hantu ute kabiri tuzatungurwa no kubona abo tudakeka ko barigeramo baririmo bariyo turi kumwe ahubwo dize na kana kabirashoboka arigiye yaciye Petero yamuretse arinje yaciye he ageze hano gute gatatu kanababaje tuzatungurwa no kubura abo twari twizeye apotre wacu ntawe hari bo bagombaga kubabarishya icyo kintu kizadutungura kubura abo twari twizeye ko ari bo bagombaga kubabarishya none ibyo nabyo bizatungura abantu so tukiri hano ku isi hehe ku isi nta kapasite nta bushobozi nta n'ububasha dufite bwo guha abantu ijuru cyangwa kuri bima kubera ko umuntu wese ugihume ku mwuka w'abazima aba ari umukandida w'ijuru na jehanamu yego uko ni ukuri niba ingibi tuvuga ku bantu bapfuye tubasezerera mu nsengero ni umuhango w'idini udafite icyo utwaye ariko ntacyo ufashe uwugiye cyokora wabigiye cyiza cyo kwigisha abasigaye ni igihe cyiza cyo kwigisha abasigaye ahubwo none ikintu kibaje giteye n'agahinda ni uko buri gihe inkuru z'urupfu zitajya zigira icyo zigisha abasigaye kubasezeraho ni byiza bifasha abasigaye uburyo bw'amarangamutima naho amasengesho no kubasengera cyane nta masengesho namwe dushobora gusengera umuntu wapfuye ngo ahindure pozisiyo y'urugendo afite ngo nuko twasigaye tumwingingira Imana amagambo meza tuvugira ku gituro cy'abapfuye amagambo meza tuvugira kumva turi gushyira indabo kuri ba nyakwigendera bacu bigirira umumaro twebwe turi kubikora ariko ntacyo bishobora gusayida uyu muntu uri kugenda kuko iyo umuntu arangi iyo umuntu apfuye aba arangije byose abizera muri purgatory purgatory ni biki bizera ko se
hano roho ziba zitegereje kuryo mushobora kuzisabira oya bigira icyo bifasha bigira icyo bifasha abo abo bari kubikora nabwo nabwo icyo bibafasha no buryo bwo mu maranga muti maranga muti eh ariko ntacyo bimarira wagiye iyo umuntu yapfuye abarangije byose aba yinjiye ahantu we n'Imana gusa nta yindi intervention y'umwana w'umuntu ashobora kugira ku muntu bapfuye nuko nukuri ibito bagitse gutyo byaba biterwa n'impamvu bwite z'idini nkuko amadini atandukanye ari nacyo kintu ndi kuganiraho muri iki kiganiro cyanjye so rero ikintu cy'ambere gitera biriya twarimo twipoza ikibazo hano guke abanyamadini bakomeje kugaragaza nk'abadahuza yego kandi nzira bavuga ko barimo ari imwe ariyo kujya mu isanga umuntu yagiye gusengera kwa runaka yagaruka mu bintu ari mu rundo rutse kumva intera gahinda y'umukristo wagiye gusenga gusa adahawe na mikrofoni ngo avuge none ngo hari ama kamera umushumba w'itorero rimwe rindi ritari ryo hari byo kuri kamera abona mu bakristo bagiye guteranira handi hatari mu rusengero rwe bagarutse arabatenga abo yabona mu bakristo bitwa arabatenga bavuga ati kuki mwagiye gusengera hari mwari mwayobye gute yego ko mana yanjye ibi bintu nimba Yesu adatabaye biraza kutugeza kuki kuki mwagiye gusengera hari kandi nyine ari ugusenga ninde wabahaye uburenganzira bwo kujya gusengera hariya temuye muhagaritse kurya igaburo what is this uyu muhate ni bwoko ki iri shyaka ni bwoko ki mwene so ari gukora umurimo w'imana hariya nawe uri kuwukora n'undi ari mu majyaruguru undi ari mu majyepfo undi ari burasirazuba undi ari burengerazuba aho kwishimira ko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bugiye kugera kure kubera ko mwatatanyemo buri isagaci uburyo udagaci ibumoso none kubera ko ushaka guhindura abakristo ingaruzwa muheto niko babyita hariya kiriya kintu nanditse ni ikintu kiremereye ntangiye no kukinjiramo yego ngo abari abakristo mu nsengero zimwe na zimwe ubu bahindutse abakiriya mu buryo butaziguye ibyo byaturutse ku ikosa ryabayeho ryo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo abantu badafite intego yuko abantu bahinduka abakristo ubwo bafite intego yuko abantu bahinduka abayoboke kuruta kuba bigishwa ba Yesu Kristo ibyo bituma abantu bakura biga ijambo ry'Imana nabi uko ritari wafata nabiri ugiye kwigisha ijambo ry'Imana ukigisha ushingiye kuri discipline itorero ryanyu mwasizeho ariko ntushingiye kuri doctrine n'impamvu y'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubwo wajya kwigisha abantu ugafata isaha amasaha abiri uri imbere abantu uri kubigisha uko bakwiye kwambara uko bakwiye gusokoza ubwo uruwa ngo abatambara nkamwe ntabwo muri kujyana mu ijuru yego abataragize amatwi uko mushaka ntabwo ari abagenzi bajya mu ijuru ku gitsina gore ubwo abambara ipantaro kandi mu mwara ziciye mutazambara ntabwo ari abagenzi mujyana mu ijuru ibyo byateje ikibazo cy'uko abantu batigeze biga ijambo ry'Imana neza ngo barinywe nk'umutsima ugomba kubatunga barari ku mwuka wera w'Imana zature muri bo biteza ikibazo cy'uko abakristo bakunze disipurine y'amatorero uba yabo ko bayibatoje ariko ntibabatoza guhinduka abakristo bahindutse mu mvugo no mu ngiro kuko umuntu ufite kristo muri we umwuka wera muri we umwuka wera amwigisha iby'umushumba atamwigisha yego umwuka wera amusobanurira ibyo Yesu atigeze anasobanura kiri ku isi kuko aravuze ngo umwuka azaza kuri mwe kandi azabafasha azabaha gukora n'ibiruta ibyo nakoze azabasobanura n'ibyo ntababwiye amatorero akwiye gufata initiative yo kwigisha ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bagatoza abakristo kubatizwa mu mwuka wera bakareka umwuka w'Imana akayobora kuko umuntu uri mu mwuka w'Imana nta bikigande n'ibi byose bavuga uyu yasengeye yahawe yagize gutya baba bafite ishyaka ryo kuvuga ngo araducitse yatangaga amaturo n'icya cumi cyinshi none baramutujyanye niba umukristo yicaye mu rusengero rwa akaba atari gushima vision n'umurongo wasizeho laissez passer mureka ajya ahantu ari comfortable yumva yisanzuriye yumva abahokeye gukorera Imana
kuko ashobora kuba yarakugenzuye akabona nturi mu ntego z'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Wibabazwa nuko umukristo yagiye kuko ntabwo yagiye kwa Satani. Ufata ndumva chaka kuvuga. Bivuge. Eh? Fuga. Sema. Eh. Wibabazwa nuko umukristo yavuye mu rusengero rwawe. Kuko iyo ntabwo ari company washinze. Ku buryo uko irita abakozi ngo nibavamo wendura bima kontra. Turi ingingo za Kristo amwe twahamagariwe gucuranga. Abandi tuhamagirirwa kuririmba. Abandi duhamagirirwa kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tuba evangeliste. Abandi duhamagarwa nk'intumwa. Abandi duhamagarwa nk'aba bishop. Abandi bahamagarwa nk'aba pastor. Abandi duhamagarwa nk'abahanuzi. Kuba ndi umuhanuzi si igikoresho gikandamiza pastor wanjye ngo nuko adafite impano yo guhanura. Ubwo turi ingingo za Kristo dukwiye kuba twuzusanya. Pastor araza yigisha uko umuntu yakuzura umwuka wera. Nimara kuzuzwa umwuka wera rampa impano yo guhanura nawe aguhe iyo kwigisha. Ntabwo ari igihe cyiza cyo guterana amagambo no kurwanyana ngo nuko tudahuje impano. Ntiduhuje impano ariko duhuje intego y'urugendo n'utanga izo mpano. Ibi ngibi hari igihe ugera mu rusengero ugasanga hari igice cy'abantu bigometse kubera ko bafite umuhamagaro runaka. Ugasanga umuntu n'umanuzi ukomeye ntabwo akurwaho mu itorero yigize kibamba arashaka gusumba n'umushumba arashaka gusumba potre we. Impossible, ntibishoboka. Ntabwo umuhanuzi ashobora gusumba pastor mu mavuta ngo nuko ari umuhanuzi pastor atari we. Bamwe ugasanga ngo nabaririmbyi ku giti cyabo babyise n'amazina meza ati turirimba ku giti cyacu. Ugasanga koko no mu rusengero akora ku giti cye. Ni mudakorwaho mu rusengero akora ibyo yishakira akirirwerega panga n'ingendo itorero ritazi. Umushumba watazi gahunda ze. Umushumba kwiye kubazi gahunda ze kuko ni umushumbye ni umureberera. Ukabona nta discipline bafite. Nidutekereza ukuntu twahindura inyigisho. Nidutekereza ukuntu twabwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Maze niturangiza tureke umurimo wa mwuka wera ukorwe. Mwuka w'Imana akora umurimo. Umuntu ufite umwuka wera ntabwo yigira ikinani. Ntabwo umutungira urutoki ngo uko akwiye kwambara. Wiki umwuka wera buza amahoro. Kuko umwana w'ubugingo ntabwo umwuka wera ashobora kwemera uwo muntu yitwara uko ashaka. Pawulo yabivuze neza ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge. Ubu twapfanye na Kristo kandi tuzukana nawe duhinduka imbata za Kristo. Nta zindi mbaraga. N'impamvu mubona abakristo babananira mwabashumba mwe nuko mwashatse kubagira abakristo banyu mutashatse kubahindura abakristo ba Kristo. Aka karumvikanye suba. Mwashatse kuba abakristo bagenda uko mwe mushaka ubwo ntimwigeze mubacura ngo bagenda uko ijambo ry'Imana rishaka. Mwigishije ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo muvuga ko aribwo muri kwigisha kumbe muri kwigisha discipline mutabizi. Dogitirine murayita murayibagirwa. None umukristo mwitoro runaka kwingwa ikimukubwira nuko yambara. Ubwiye muhuye yambaye ucyavuga ati uyu nguyu ni wahangaha. No. Iyi nesheki. Hari naho ujya ngo bakakubakonyaka kubatiza. Iyi nesheki. Ahora hazi. Umukristo mwiza nyakuri tumubwirwa nuko asa na Kristo avuga nkuko Kristo yavugaga. Agenda nkuko Kristo yagendaga, yitwara nkuko Kristo yitwaraga, aganira nkuko Kristo yaganiraga. Ntabwo tumubwirwa nuko yambaye kuko bamwe bagize ngo mu myambaro no habitse agakiza cyangwa uko twitwara bamwe bapfumuye amatwi abandi batayapfumuye. Abandi bafite imisatsi igwiriye abandi bafite natireri. Bituma tubyibeshya aho twabirebesha amaso y'umubiri kubera kugorwa na discipline twajya tubona umuntu uko ameze neza ari natireri yambaye amacipo yambaye ingutiya zigera ku birenge batari gakakana n'akarokore koko. Kandi wenda ibyo bigutiya bye birirwa babyayura muri ruhurura. Kubera iki bamwigishije uko yambara ariko ntibamwigisha uko umukristo agenda? Ntibamwigisha uko umukristo agenda ngo bamwigishe n'ukuntu yakwinginga Imana ikamuha umwuka wera. Kuko umwuka wera ari ku rwego akubwira ikanzu ugomba gusohoka mu rugo wambaye pastor atiri wabikubwira. Umwuka wera ari ku rwego rwo kukubuza gupfumura amatwi. Nimba abona ko gupfumura amatwi ari inkomyi y'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo.
umwuka wera ukuza n'ibiryo kubwira ati mwana wanjye biriya abandi barabyemera ariko wowe ntiwemere gufataho ariko hari amadini amwe namwe uvuga ngo we bana kurya ihene ni icyaha kurya ingurube byo ni haramu ni ikizira izi ntambara turwana twiruka inyuma y'abantu ngo bari gukora ibidakorwa aka kara akazi k'umwuka wera ndetse twamuhawe nk'umufasha niyo mpamvu yitwa umwuka wera yitwa umufasha iyaba ari w'abantu bigishije abandi imbere ntabwo amatorero amwe namwe abavunika ku rwego nk'urwo avunikaho uyu munsi but bemera kwihanganira izo mbaraga zo kuvunika kuko nabo ntibakigisha abantu bashaka ko bahinduka abakristo ba Kristo ubwo barashaka ko bahinduka abayoboke kubera ko mu madini naho amwe namwe hajemo spirit of capitalism umwuka wo kwikunda kugira umubare mwinshi w'abateraniri wawe bingana n'amafaranga menshi kuko people ikomani exactly in economy kugwiza abantu bingana no kugwiza ibintu insengero zimwe zigiciramo abantu ku ruhimbi bakora ibyaha n'abashumba babizi ariko bakabareta bakakomeza kuririmba bakabareka bagakomeza kuvuga ubutumwa bwiza babeshya umuntu agagara imbere y'iterana aribeshya n'umushumba abizi arisho ariko avuga ati ndahera he muhagarika ariwe wujuje iki gisenge cy'urusengero ndahera he muhagarika ku mirimo y'itorero ariwe waguze ibi byuma bya korale what is this ibyari ndamu yanjye nabihinduye igihombo ariko rero mbike aba pastor turabarenganya kubwo gukunda hano kuri yenzi hari umuntu wigeze kudaha story kandi yukuri urumva pastor yahagaritse umukristo umukristo zikintu yakoze yaragiye azana aka kamodoka gatoya atera ku muryango w'urusengero abwira abakarani ati ziriya bafure muterure ziriya mixer zose muterure mupakire muri iyi modoka pastor abona biramucanze abona bari gupakira ibikore ibyuma araza avuga ati rega buriya byari ibyo yarabiguze baraguze ibikoresho byose byo mu rusengero bamuhagaritse rero araza avuga ati reka ntwari imari yanjye yego biba ngombwa ko pastor ajya kwigisha ati burya rega nta badiyakoni babiteye ngo ino tubiganeho turebe ukuntu ikibazo twagikemura oya twagikemura ngo ino turebe ukuntu ibintu byo kuguhagarika n'ubundi niba ari abana bari babizi ariko njye sinabyumvaga neza ariko fete attention hari ikindi kintu ugomba kwibuka ukiri kuri iyo ngingo wibuke ko yaba nta murimo n'umwe afite yakoze mu rusengero bari kumbwira tohoha cyane icyo nacyo ukizirikane bari kumubwira ngo genda ugiye ujya ntabwo n'uzagusura tuzamutenga bari kumuca uri kumva n'uzagusura tuzamutenga ahubwo urakoze cyane ahubwo wowe ndikumvuje gushimangira ibyo ndikwigisha ahubwo vode wowe ni uko utabizi uri kunyubaka urumva ko imirimo ye urumva nyine n'ubundi ntacunga mu byo imirimo ye imbere y'uwo mushumba yaramuvugiye ku buryo ibyaha rwe bitwikirwa kandi bibiri yavuga ngo hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro bye maze ibyaha bye bigatwikirwa ntabwo rero dutwikirisha ibyaha byacu imirimo twakoreye mu isi tubitwikirisha imbabazi z'Imana mureke ibi bikoresho yaguriye urusengero bipakira bijyane rwose nabijyane aho kugira ngo bihinduke igikoresho cyangwa inkomyi y'ubutumwa bwiza kuko urumva kuri iyo story uri kuvuga aka kanya nta pastor nta n'umukristo ahubwo pastor bari bakwiye kujyana n'ibyo byuma bose bakigendera kuko iryo toro nta mushumba wari sigayemo muzima kuko ngo hari ukuntu abana bo mu rusengero rwose yari yarabamereye nabi bimaze kurenga umurongo bakabatereka tumushyize ku ruhande umenya ayo makuru ko hari umuntu hari ikirura kiri mu ntama uri umushumba mufasha umwanzuro wo gutenga umuntu kuko no gutenga umuntu burya na bibiliya irabyemera kuba mwakira umuntu ku ruhande yarananiranye yaragiriwe inama akigishwa akananirana uretse ko amadini amwe na rimwe namwe abikora nabi ibyo gutenga usanga hari ababikora bahubutse cyangwa bagahutiraho kuko
aho bitari gukorwa neza gutenga umukristo ni bumwe mu buryo bwo guha satani pasi cyangwa gusunikira umuntu mu boko ya satani hari abanyamadini cyangwa abashumba badafite skills badafite ubumenyi bw'ukuntu bakora ibyo bintu ugasanga bahutiyeho bagaritse umuntu mu mirimo y'itorero barasunitse baratenze buryo bameze nk'abari kubwira satani ati turakwihereye dore nawe fata uwo munyago hari gihe rimwe na rimwe rero babikora mu bujiji batabizi ariko ubundi hari inama bibiri yitanga ku muntu uri kwitwara nabi mu rusengero uburyo abanza gusurwa bakaganirizwa n'abakuru b'itorero bakigishwa yarangiza kwigishwa bakamuzana imbere y'abatambye bakamuhugura yarangiza bakamushyira imbere y'itorero bakamuhugura yarangiza babona yanze kumva urumva ni nka etape nk'eshanu urumva baba baranyuze baba baramugoragoje naho hari abahera muri first impression ngo kuko babonye umuntu mu kibi bagahita bakubitiraho n'intege nkeze yifite bagahita ko bamujugunyira amaboko ya satani ikintu cyo gutengaro nacyo iyo ugize ibyago ukaba uyoborwa n'umushumba mubi hari n'ukuntu umuntu ashobora kugutenga ku giti cye nta cyaha ufite ku mana ahubwo ufite icyaha kuri we kuko uri gukora ibintu adashaka cyangwa adakunda uri kumva ikintu nshatse kukubwira ushobora kuba uri gukora ikintu umuntu adakunda cyangwa umushumba w'umuyobozi wenda akavuga ati ariko uriya mukobwa ntabwo nshaka ko agendana n'uriya musore ejo ukumva araguhamagaye ngo twagutenze kuko ngo ugendana n'umusore udakijwe akaba ari ibintu bitagize icyaha ku mana ubwo bigize icyaha ku mushumba ku giti cye kuko uri gukora ibintu we adashaka muri karagiteri ye none akagukubitisha ubutware n'ububasha afite nta n'icyaha ufite akagushyira inyuma y'itorero ibyo nabyo biterwa n'ubujiji no kudasobanukirwa neza ijambo ry'imana cyangwa bikaba byaterwa n'ubugome bw'umuntu ku giti cye agakora ibintu atabikoze ku bwa kristo ubwo akabikora mu nyungu ze bwite kubera ubugome afite icyo nacyo sicyo cyatugenze sicyo kiki tugendereye muri iki kiganiro ubwo turi kuvuga ku icyo kintu cy'ukuntu abakristo bamwe bahinduriwe izina abo ngubu bitwa abakiriya umukristo yabaye boro evide ejo evode umukristo ubu ni boro rwose hari n'ababaguraga bati ku cyumweru nuzana abakristo batanu gitanu cyawe uzagitaha cyane rwose ngo batuzanire batanu ahubwo ashaka abantu bandangira ntanga ngurisha urabafite ucuruza se no I'm joking hano nteye blague nangiza ngo usigaye ucuruza abakristo hano nteye blague ariko dufite abantu b'abakomisiyoneri abakristo rwose ku buryo avuga ati hari umukristo nabonye muri Zayoni mwana ndagukubita ibihumbi 300 nk'umukomvenka akajya asengera ugatangira akabona atangiye gushyiraho abakomisiyoneri b'abahanuzi akabwira ati itorero ririmo imana ntiri gushakamo ni gute imana itashaka mu itorero ariko ryitwa irya kirisito imana ije kwirwanya imana ije kwivuguruza kuba ndi gusengera muri Zayoni imana irashaka muri ADPR kuba ndi gusengera muri ADPR bakantuma ngo imana iri kugushaka muri Zayoni ko turi ingingo za Kristo ingingo zigiye kwicagaguramo ibice bingahe ni ikibazo cya kapitalizimu iri mu madini amwe n'amwe abantu benshi bafasha abakristo babahindura abakiriya kugira ngo babahindure abayoboke ba Yesu babigira babahindure abigishwa b'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bihita bitera ikibazo none ibyaha biriyongera buri munsi kandi abantu basenga buri munsi n'amateraniro arushaho kuba menshi ku isi ni ikibazo cy'uko abantu batigeze bigishwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo babigisha Kristo ubwo abantu bigishijwe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bashaka kubahindura abayoboke babo kuruta kuba abayoboke b'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndabona akazi kagakozwe n'umwuka wera kirirwa kavuna abapasiteri kubera izo herere zabayeho abantu bakwiye kubahana no kwemerana niba tuvuga ko tujya mu ijuru twese dukwiye kuba dufite amahame atugenga ari general common ashingiye ku ijambo ry'Imana arahari nuko twanze kuyakurikiza ubwo dukurikiza y'abashumba n'abapasiteri batwigishije ku bw'inyungu z'amadini none umukristo arahura n'undi wamukora mu kiganza aturaho mwene dati yagahita areba ukuntu wambaye ngo mwene nde uri mwene data ntabwo ngendana n'abanyamahanga mwana ngo kuko atambaye igitambaro wacyambaye kuko bahuye adefirije watadefirije ngo ibyo bibiciye identite muri Kristo Yesu ngo si bene data kubera ko bamwigishije ko umukristo mwiza atadefiriza atambara amaherena
undageza ahandi baravuga ati twebwe ushobora kuza ugaterana wabambaye amaheri n'uwambaye ipantaro uri umugore ushobora kuza gusenga wa defirije wasutse twebwe nta kintu bidutwaye none buri wese ajya ku ruhande rumufavoriza muri discipline apana rumufavoriza kukwemera kwe ubyumva neza biratandukanye ajya ku ruhande rumufavoriza muri discipline ye benshi ikintu bakundira ubwinshi bw'amatorero ntabwo ari uko bavuriza kuri ntabwo ikintu benshi bakundira amadini n'amatorero bisukamo ntabwo ari uko bafavoriza ku mpamvu zo gukomera mu by'umwuka no kwizera umwami Yesu Kristo ubwo nuko bamwe na bamwe abafavoriza mu ntege nke zabo aboroheriza muri discipline ikiganiro nkoze banza kitoroshye rata twebwe batubujije gukora ibi rata mwe murabyemera ati yo tubyo nta kibazo ati twe rwose tushatse wajye unagira ariko ntukabye do you understand kubera ko uyu muntu ntabwo ashaka abakristo ari kurebera umukumbi muri business rero twe twize economy tuzi customer care icyari cyo nta rusengero rinjamo bakakwakirana protocole iteye ubwoba ukikanga nta rusengero urabona umushumba yinjira ku gatute bakamuha icyubahiro wowe wicaye mu ntebe akaba ari wowe ugira ubwoba ukibaza ngo Yesu Kristo wo mu ijuru ari kureba gute ibi bintu biri gukorerwa umwana w'umuntu niba umwana w'umuntu bamwubashye ku uru rwego ku buryo na kamushwa ariko kwihanaguza icyo yafite umuntu ukagendana ukamuzanira kumutwaza ibitabo na bibiliya abana kugira ngo umushumba abone ahantu aza gutambuka yajya gusohoka mu modoka bakamukingurira n'abapotokole benshi cyane begezeyo abantu ati mwegereyo intumwa y'Imana irinjiye kubaha umuntu cyangwa kubaha umuntu Imana yasize amavuta ntabwo ari ikibazo si uko nshaka kubitika cyangwa kubipfobya no kubitesha agaciro ahubwo uwo muntu muri gukorera ibyo bintu ese icyo gitinyiro mwahaye umushumba ni nako mutinya ubwami bw'Imana ni nako mutinya na Kristo mwigengesera niyo mutwaye ubutumwa bwe koko mubigirira protokole nyinshi mukorera Imana muhinda umushyitsi muvuga ngo ibintu turimo Imana izabitubaza amadini akwiye guhindura politike bafite monetary policy bafite politike monetary bameze nk'abubatse ku buryo kumva ko ninjiye mu rusengero rwe hari ibindi bintu areba bitari ubutumwa bwiza ahita mbara ahita mviza bati wow bikema araje ni umunyamakuru arazwi ashobora gufasha abantu kubumvisha logike yacu umwe mufite logike yanyu ashobora kudutiza mikorofoni tukabona uruvugiro nibwo usanga abantu binjiye mu rusengero tukabasumbanisha kuko waje wambaye ikote ryiza uparitse n'imodoka nziza bakakwereka aho wicara wowe wizindukiye mu rusengero wiyambariye uko wambaye bakagwagurutse ndetse n'ubwizo ntebe kandi wazindutse mu nzu y'Imana ati vaho ngaho mwana turi yashobora kudusiga ibituro ryo kubaka wewe ugiye kwicara inyuma hari wewe inyuma uzohotse evod turaseka ariko birababaje nubwo duseka ariko umwuka w'Imana ari kurira kubera ibintu bisigaye bikorerwa mu nsengero zimwe na zimwe biteye ubwoba ndetse n'agahinda kenshi yego twimye umwuka wera agaciro ke abantu birirwa bigisha amadisipurine y'amatorero yabo kuruta uko bakwigisha dogitrine none byatumye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bumeze nk'ubujyaho umugayo ndetse n'igitutsi kubera ko abantu batashatse gufata Yesu Kristo ngo abari babanza kubwira abantu kubera ko abantu batashatse gufata umwuka wera ngo abari bo bashyira imbere abari ukora akazi ke mu bantu kuko umwuka wera afite umumaro wo kutwigisha no kuducyaha no kuduhugura agakiza ni nk'ikimasa ikimasa iyo kigiye kubangurira siko babivuga kibangurira rimwe cyangwa kabiri kigatera inda iriya nka iyitwite iyihaka Imana imbabarire Imana yacu
kikinyarwanda kirankoraho iyihaka igenda yigengesereye inkihatse ntabwirya nibyatsi byari byo byose ngo nuko nizindi nkangenzi zayo zibirya kubera ko uyu mwana uri munda inyana iri munda inyana iri munda ibiri gukondisiona iyo nka ngo ibi byatsi bimpumurira nabi sinshaka kugira ute ubirisha umwuka wera ni nk'umwana ni nk'umubyeyi utwita umwana uri munda umwana uri munda y'umubyeyi ategeka umubyeyi icyarya ndabeshya oye ategeka umubyeyi icyo akwiye kunywa hari ikintu nwa utarakimanuruka kigarura kubera ko umwana yabyanze umwana ukubwira ati ndashaka kurya igishe cy'abandi bari kurya inkoko uri umubyeyi munda akajya gukondisiona umwana ushobora kukubwira ati ndumva nshaka kwihumuriza amase ni ukuri ababyeyi bankurikiye barumva ibintu cyane biologiquement parlant umubyeyi ashobora kuba atwite akarara kwihumuriza amase agatesha n'umugabo w'umutwe ati ndashaka amase ngo ndashaka amase hari n'abarya itaka yego umwana uri munda ashobora kugutegeka nyina kurya itaka ni nako umukristo yari akwiye kugenda ameze tukareka guha abashumba n'abapasiteri protokole nyinshi yo kutujira no kudukontorora dore ko batanadushobora umwuka w'imana adahari umukristo akwiye kugenda afite umwana munda ndavuga umwuka wera ku buryo nasohoka mu nzu agiye kwambara ibitambarwa amukomanga umwana akamutesha umutwe tisuko nshaka kuwambara uyu munsi suka abana b'imana bagenda aka ni akazi ka mwuka wera kavu n'abanyamadini kubera ko bigishije ubutumwa bwiza bwa yesu kristo nabi bigishije abantu disipurine nyinshi uko bakwiye kwitwara ariko ntibabigisha ubutumwa bwiza bwa yesu kristo none byavuyemo politike yo guhindura abantu abakiriya kuruta uko baba abakristo ubutumwa bwiza bahusha intego yabo kuko umwana uri mu nda y'umubyeyi umutwite yego komanga umukristo ufite umwuka wera ajya gutekereza kuvuga ijambo ribi ijambo gusa ururimi rwe rutaragobodoka ngo rubashe kuvuga umwana akamubuza umutekano akamubwira ati sinshaka ko ibyo bintu bisohoka mu kanwa kawe ntubivuge umukristo ajya kugambirira kugira ahantu ajya umubyeyi umwana uri munda akamubwira ati simbishaka icara hano ntabwo uhava ndashaka ko njye nawe twirirwa hano muri saro umwana uri munda akubuza kujya gusambana atari uko abandi batabikora akakubwira umwuka wera watashye mu muntu ujya gutinyuka kubikora umwana akagukomanga uri munda wajya gusambana akubwira ati hoya ntabwo bikunda ntibivamo bingwa nabi nibigera mu nda birandurira ugahita kureka kujyayo kubera umwana ni igikoresho kiyobora umubyeyi utwite ku buryo iyo ataramubyara aba ari kugendera kuri kondisiyo y'icy'umwana ashaka uyu munsi nturya inyama uyu munsi nundarya inyama urya inyama zitukura uyu munsi ntushyira inyama y'inkoko mu gifu simbishaka ingwa nabi ni uko umukristo akwiye kugenda umwuka w'imana reka tumuha akazi dusengera abantu buzura umwuka wera niho bazavamwa abakristo beza bahindutse bagasa na kristo muvugo no mu ngiro ariko ukabona nk'umuntu nk'urusengero ruciye umuntu wenda babonye ngo ari gusoroma amatunda ku muhanda ku giti kitari iki wenda cya leta cyangwa ku giti kiri private bamuhoye ko ari gusoroma amatunda kubera ko nta mwuka w'imana uri inyuma y'ibyo bintu kumva umuntu akaba afite ibindi byaha yatengerwa bikomeye biraremereye ahubwo bitaramenyekana kubera ko ari umutenga ari utengwa bose ni kimwe ashobora kuba ari ba mihango y'idini umwuka w'imana haratanga n'umwuka wo guhishurirwa ariko umwuka w'imana hatari
abantu bigira ubwigenge. Yego. Asoje cyane rwose. Bike ndasoje. Abanyamadini ntubabwira. Ndababwira nanjye nibwira. Tanga inama ku bakristo rero babaye abantuza. Bakristo bene data mukuri iki kiganiro cya BKM. Ndajya gombibutse ko Yesu Kristo ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Nta yindi nzira twashyiriweho. Ureba umuntu uri kugushuka no kugushyeshyenga no kugukurira ngo usengeriwe uyu munsi urebe ko adashaka kwihindura nka Kristo agashaka.